Ariko Shenguka hejuru. Shenguka hejuru. Ni wabize urwanga. Shenguka hejuru. Suzuguro kanye nk'akimbabazi mu baseribateri. Shenguka hejuru wa mushenzi. N'undi munsi mubanye. Wala wala. Yewe. Wagira umuzimu utorotse irimbi. Nibyo mama mbabwira. APR FC igihe cyose duhora turi hejuru. None zo isi yoreba iri munsi y'amaguru yanjye. Ariko nibiki urimo wivugisha? Ubwo bugambo bukuye. No, da. Agabugambo mereza, mereza ni iyi. Ah, da. Mereza mushenzi. Akira inzara murayihorana. Inzara mugira mu magufwa y'ibi byo kurya, nayo inzara mujya mu kibuga. Nk'ibi ni ibitego. Ah. Ubwo bugambo muri buvuga wabusubiramo. Kuwa gatandatu ko ndi tayari. Kuwa gatandatu ndi tayari, uku mwicaye hejuru niko tuzabicara hejuru. Ay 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 ay. Ubwo nakumvise. Ngo hari icyo bita kubatwara bupine. Kubatwara bupine. Kuzenguruka kuzengurutse. Mushenzi nkuyama. Sike. Nagaye munyenga. Ubundi umubyeyi afata akana kiwe akagashyira ku bitugu akagatwara kugira katagenda karira kaba kagenda gahoro. APR muri inyuma yacu kure cyane. None se n'ubwa mbere wumvise ko uyu musaza amaze gukura abana bari bo bagira ute? Ngo urukwavu rugize ngo rwonganye na mama. Ntabwo urimo avuga ibitazi. APR muri kure ubu ngubu tubatwaye ku bitugu twe turabahetse. Turabahetse. Muzahore hasi. Uwicaye n'abababaza imbere ye. Kuwa gatandatu ni igikorwa. Kuwa gatandatu muriteguye? Abantu. Uriteguye wowe? Ndi kubivizira neza nkabirebera muri jomere yanjye nkavuga ati ariko ubundi bikona biri gutekereza icyo hano biri gutekereza icyo mu by'ukuri. Si hejuru. Ni flying. Uku nguhetse ni nkuko nzaguheka. Ni flying hejuru cyane. Uku nguhetse ku bitugu niko APR tuzayiheka. Hejuru cyane. Tuzayitwara ku bitugu nk'akana gato. Tuzayikubita tutayibabarira. Tuzayicacaguza mu majyepfo no mu majyaruguru. Tuzayikubita rena returu. Maze mu ndebere uri kuvuga dore ahantu ari. Reka nkubwire. Reka nkubwire Gonza. Reka nkubwire Gonza. Mu maki. Reka nkubwire Gonza. Uri mu maki. Gabanya itikusanye. Ejo muri ntabwo wari unsakuriza ngo mufite ngo defense nziza, ngabo ba Clement, ngabo ngo ba Swane, abo ngabo ba Claude. None se ko wabimenye uko kungu wasubiramo ni nako uzabasubiramo kuwa gatandatu bari mu kibuga bari gukora utuntu twabo bikorera utumanyeri. Jewe nakubwiye musaza twa Tadeo Luwanga. Tadeo Luwanga abagenda yomboka. Mufite Frodwari. Umuzi wa nkunda kumuzi. Mufite Frodwari. Mufite Ruboneka Bosco. Mufite abakinyi bose ndabaza bose urabazi. Nizo kirenze no ubigira ikirenze shaka. Ikintu kirenze ni ukuntu z'abakinnyi bacu byabanyu nta n'umwe nzi. Wowe ntabwo uri ku rwego rwo ubundi we kuganira nawe nko kurunganira nawe. Ntabwo nakawe nta n'umwe wanyu nzi mumenye se ngamarira iki. Nyine wowe se urinde wo kumenya abo bantu. Yambera virusi mu mubiri. Naye marange wisiga kwa kwajya gahararo. Wowe ujye ufana umenyere ibyanjye. Ngaho tuza nkubwire. Hagati mfite abakinnyi beza bakomeye. Mfite team captain nimero 10. Uwo niwe mpereyeho. Yitwa Muhire Kevin. Team captain aza gucucambuwa niwe muntu uzababaza APR. Urabizi kwigeza kuba ngo gukina muri APR gukina muri gereza ntabwo yajya gukinayo. Azabisoroma kuwa gatandatu. Jewe bakamubwira mfite umukinnyi international w'umurundi. Richard Ndayishimiye. Ceceka se. Ceceka se. Nagukubita. Akamubwira. Uzakinisha irindi. Wala wala. Ariko ubundi amahirwe injangwe nizitanga konji imbeba zarira ku meza koko. Baravuga ngo nginuza iryinuza zinuza bikabisha kurakara. Ubundi aho ibikona mwagiye mukatubaza mukaduhiga bikabananira mukagira gutya muranyurwa ariko nimwe mwabirakariyemo. Uretse maze nkubwire APR FC ifite abakinnyi bo hagati baciriritse. Mfite Richard Ndayishimiye mu Burundi, nkagira Roger Kanamugire, nkagira team captain Muhire Keve ku 10 wa umva umukinnyi mwiza cyane uyoboye ikipe team captain, nkagira abakinnyi bakomeye hagati. Urumva ubu ngubu Musa Majaliwa Aruna ntaga kivugwa ashwi. Mfite Musa Majaliwa kuri gatandatu, nkagira Roger, nkagira Kevin. Aba bakinnyi wabacaho. Nkagira Sefu. APR uburyo nyukunda. Kamba na roho. Nanjye ubwanjye njya nyumva. Ubameze neza cyane. APR uriho. Ese wabayeho? Ese wararemwe cyangwa wisanzeho? Jewe. Ese utuye kuri iyi si? Ese uri mu bivejuru? Kuko APR ni ikipe yisobanura, kuko APR turatuje turi poto. Uriya musaza Tadeo Ruwanga, uriya musaza witwa Tadeo Ruwanga utagishobora gutanga passe, niwe urimo wishimira hejuru yanjye ngo washe ni Fred waje ndabataba batsindira agatego. Naguha amahirwe shengo kahejo shengo kahejo ni wabisurwa shengo kahejo suzugura kanye nk'akimbabazi rwa Servateri shengo kahejo wa mushenzi n'undi munsi wala yewe nkajyana umuzimu utorotse irimbi. Abafana baze kuri stade ngiye ngusebye habona. Ngusebye habona nta muntu kumfashije. 12:00 kuri stade Amahoro. Ameze gusa. Cyo nakayongwe. Nata APR. Ntabwo nabatengo.